ubwo banabugingo n'ubu ishyanga risenyere gasibanga igihugu cyaryo. Muri make igihugu cy'u Rwanda kiritera ntago giterwa. Bagenzi bawe muri make usabe kugira ngo yuzuze n'Imana na bagenzi bawe, kugira ngo muri make ukureho inkomyi, izina ry'Imana cyangwa icyubahiro. Ndagusaba kugira ngo Imana igushoboze, ndagusaba kugira ngo Imana yite ku gusenga kwawe, yite ku isengesho ryawe, yite ku gahindo yigaragariza, yite ku gukizwa kwawe, uburyo uri kuyaturira ibyaha byawe, kwiteho iguha imbabazi, iguha amahoro, kugira ngo muri kino gihe isi ibuze amahoro. Wowe ndagusaba kugira ngo uyashake ku Mana kandi uhitemo Imana, kandi mu by'ukuri usenge koko nta kimana itakoze. Imana iri gutanga umuburo wayo, kandi Imana yagiye itanga umuburo hirya no hino kugira ngo abantu baburirwe, kugira ngo abantu bahitemo ukuri, kugira ngo abantu muri make bashaka Imana bigishoboka ko yabonwa. Niyo mpamvu igihe ukuri kugenda gushyirwa ahagaragara, igihe rino shyano rizaba ryatugwiririye. Yesu ashimwe bene data muherereye hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, ashimwe iteka ryose. Rero njyewe wo muganira nitwa Benoit Ntigurirwa. Imana ikaba yarampaye ubutumwa kugira ngo mbagezeho aho muri hose mu turere dutandukanye tw'igihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Mwebwe abadukurikiye kandi muzakurikirana kino cyigisho, turabashoje aho muherereye hose. Imana ikomeze kubana namwe, Imana ikomeze kubaha umugisha. Rero mbere yuko tuganira, reka tubanze twubahe Imana, dusenge. Reka dusenge. Data mwiza udukunda uri mu ijuru, tugushimiye turaguhimbaje mwami Imana, tugushimiye ko dukunda kandi watumye mu ishusho yawe, izina ry'iteka yawe icyubahiro. Data mwiza utuyobore mu cyigisho tugiye kwiga, duhe ubwenge mvaje kugira ngo budukoreshe, duhe Mwuka wawe kugira ngo abane n'imitima yacu, kandi Data mwiza utange Mwuka wawe wera kugira ngo abane n'imitima y'abazumva kino cyigisho, kugira ngo Data mwiza kizagire aho kibakura kandi kizagire n'aho kibageza, izina ry'Imana cyubahiro icyubahiro. Duhe Mwuka wera abane natwe, kandi Data mwiza undinde nanjye unkoreshe umurimo wawe, kugira ngo Data mwiza ne kwivugira uko nishakiye, ahubwo vuga ibyabasha gukiza imitima y'Abanyarwanda ndetse n'abatuye isi bose muri rusange. Data utuyobore, twishyize mu biganza byawe Data, kugira ngo dufashwe nawe kandi tuyoborwe nawe, binyuze muri Mwuka wera ugiye kubana n'imitima yacu kandi akabasha kubana n'imitima y'abazumva kino kiganiro, mu izina rya Yesu, amen. Bavandimwe rero twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ashimwe iteka. Njyewe umuvandimwe wanyu ubakunda, Benoit Ntigurirwa. Imana igiye kunkoresha kugira ngo dutange umuburo mu gihugu cy'u Rwanda, dutange umuburo hirya no hino ku isi, ariko cyane cyane abumva ururimi rw'Ikinyarwanda aho muherereye hose, n'umuburo urabareba. Tujye kuganira ku magambo akomeye. Ni amagambo akomeye cyane, ni umuburo ukomeye. Buri muntu wese wumva Ikinyarwanda n'undi wese wabasha gusemurirwa utumva Ikinyarwanda ariko w'umunyarwanda aho aherereye hose, ni ubutumwa bumureba, ni ubutumwa bukomeye. Tujye kuganira cyane ku gice cya 18 cy'ibyahishuwe, igice cya 18 cya Yesaya, guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 7. Yesaya 18 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 7. Ni amagambo akomeye cyane, ni amagambo ijuru ryahumetse. Tujya kuganira ku magambo avuga ngo u Rwanda n'ubuhanuzi. U Rwanda n'ubuhanuzi, muri make hari ubuhanuzi bwahanuriwe u Rwanda. Mwebwe rero abanyumva, aya ni amagambo mukwiriye kumenya kugira ngo mwitegure. Umunyarwanda wese aho uri hose urasabwa kwitegura, urasabwa gushaka Imana bigishoboka ko yabonwa, urasabwa kwihana ibyaha byawe, urasabwa kwatura ibyaha byawe, urasabwa kujya imbere y'Imana cyane, kuko ubuhanuzi bugiye kutwigaragariza cyane
hari ubwo twagiye tubona bwinshi ariko hari n'ubundi bugiye kugarukana imbaraga. Niyo mpamvu nkurarikira umunyarwanda aho uri hose kugira ngo ushake Imana, kugira ngo wite ku ijambo ry'Imana cyane, usenge utisengesheje, ushake igihe cyo kubana n'Imana, wiyegurire Imana, koko buno buhanuzi burakureba kandi bugiye kuzava bidatinze. Niyo mpamvu ukwiye kujya ku mavi ukihana ibyaha byawe ugashaka Imana igishoboka ko yabonwa, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Yesaya rero 18, aya magambo ni amagambo areba umunyarwanda wese ahari, ni amagambo akomeye cyane umuntu wese asabwa kwitaho kugira ngo ndetse ari uyumva yazi ndetse n'uyumva atayazi, mushaka uburyo kugira ngo muyaganireho, muyahaneho ibitekerezo, muyasesengure, murebe namwe ubwanyu mwigiremo, atari kugira ngo wenda ngewe mbibabwire giye nyine, ahubwo namwe mwigiremo kugira ngo mwumve icyo Imana ibashakaho. Reka tujye mu byanditswe byanoneho tugende dusesengura, turebe icyo ijambo ry'Imana ryashakaga kutubwira binyuze mu ijambo ryayo, kandi kugira ngo uyu muburo ubwo ugiye gutangwa, mwebwe abumva mwese mu rurimi rw'ikinyarwanda, haba bari mu Rwanda, bari hanze y'u Rwanda, kugira ngo mwite kuri uyu muburo, mushake Imana igishoboka ko yabonwa, kuko Imana idufitiye imbabazi, Imana idufitiye urukundo, Imana ishaka ko twakwita ku muburo wayo kugira ngo tuyungireho umujinya ugiye gutera, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Reka rero tujye mu byanditswe bya twumva icyo kino gice cyashakaga kutubwira. Yesaya 18 umurongo wa mbere ngo dore igihugu gihindisha amababa kiri hakurya y'imigezi ya Etiyopiya, cyatumye intumwa zinyura mu nyanja zigenda ku mazi ku bihari by'inkorogoto. Uyu murongo wa mbere wa Yesaya 18 turawusobanuza Yesaya 17 umurongo waho wa 12, Yesaya 18 umurongo waho wa mbere turawusobanuza Yesaya 17 umurongo wa mbere. Ni umurongo nawe ukomeye, baravuze ngo umva imidugararo y'amahanga menshi ahorera nk'inyanja, umva no gusuma kw'amahanga asuma nk'amazi menshi yo ku rusumo. Nshuti bavandimwe rero, urusumo ruramagana hehe? Ruri burasirazuba mu karere ka Kirehe, niho urusumo ruri. Ubwo abarubonye, abarugezeho, abashe kuhagenda mwararubonye. Njyewe ubabwira ibi ngibi, aho ruri narahageze, ndaruzi, riri mu karere ka Kirehe mu ntara y'Iburasirazuba. Niyo mpamvu ngo umva imidugararo y'amahanga menshi ahorera nk'inyanja, umva no gusuma kw'amahanga asuma nk'amazi menshi yo ku rusumo. Rekeza ko abumvise rino somo ryo muri Yesaya 18 umurongo wa mbere, dusobanuje Yesaya 17 umurongo wa 12. Rekeza ko mwumvise yuko nyine urusumo aho ruri ni mu gihugu cy'u Rwanda, hagati ku mupaka w'u Rwanda na Tanzania niho ruherereye. Niyo mpamvu aya magambo munyarwanda wumva ikinyarwanda urushaho gusobanukirwa, wumve yuko hari ubuhanuzi bukureba, urushaho gusobanukirwa, wumve yuko hari ubutumwa bukureba, urushaho gusobanukirwa, wumve yuko hari umuburo uhawe kugira ngo wiyarure bigishoboka, ushake Imana, ushake imbabazi z'Imana, wihane ibyaha byawe, watuye ibyaha byawe, kuko yuko hari ibiturindiriye vuba aha ngaha. Reka turebe, reka dukomeze muri Yesaya 18 umurongo wa 2 ngo cyatumye intumwa zinyura mu nyanja zigenda ku mazi ku bihare by'inkorogoto. Kiti ibihare by'inkorogoto ni ibintu by'ibifunzo. Ni ukuvuga ngo rino izi ntumwa zari ziri gutumwa, ni intumwa zari ziri hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ni intumwa zari ziri mu gihugu cy'Ubugande, zatumwe gukora iki? Nshuti bavandimwe, ibyabayeho byari bifite itangiriro bikagira n'iherezo. Niyo mpamvu nagira ngo mwite kuri uyu muburo, niyo mpamvu nagira ngo mwite ku byabayeho, musubize amaso inyuma mwebwe abari bakuru muzi byabayeho, kugira ngo rino shyanga. Umurongo wa 2 ngo cyatumye intumwa zinyura mu nyanja zigenda ku mazi ku bihare by'inkorogoto. Kiti nimugende mwantumwa mwe zimpaye amaguru, musange ishyanga ry'abantu barebare b'umubiri urembekereye, ryahoze ritera ubwoba na bugingo n'ubu. Iyi shyanga risenye rigasibanga igihugu cyaryo kigabanywa n'imigezi. Bene data banyarwanda, ariko cyane mwebwe musenga Imana, ni mwebwe muri kubwirwa uyu muburo kugira ngo nimuwumva mubashe no kugusangiza n'abandi bose badasenga, kugira ngo nabo baburirwe iby'ibigomba kubaho,
kugira ngo nibamara kumenya ukuri kw'ibigomba kubaho, nibamara kumenya ukuri kw'ubuhanuzi bugomba gusohora ku Rwanda, bagira imyiteguro ikwiriye, bigishwe uko bakwiriye gushaka Imana, bigishwe uko bakwiriye kwihana ibyaha byabo, bigishwe uko bakwiriye gusaba imbabazi Imana, bigishwe uko bakwiriye kwatura Imana ibyaha byabo, bigishwe uburyo bakwiriye kwaturira ibyaha bagenzi babo, kugira ngo abantu bose bihane, kugira ngo ubwo butumwa bugiye kudusohoraho, buno buhanuzi ubwo bugiye kudusohoraho buzasanga twiteguye, abantu baramutswe banapfuye bazapfa bapfire mu mwami Yesu. Niyo mpamvu Imana yemeye ko muhabwa uyu muburo, niyo mpamvu Imana yemeye ko tuganira aya magambo. Ni impuruza yihutirwa, ni ubuhanuzi ku Rwanda, ni ubuhanuzi bugiye gusora mu buryo bwihuse cyane. Niyo mpamvu buri muntu wese araburirwa kugira ngo yite ku muburo uri gutangwa, kugira ngo ubwo ubuhanuzi buzaba buri gusohora muzibuke yuko aya magambo mwigeze mwayabwirwa, kugira ngo ubuhanuzi buzaba buri gusohora muzasangwe mwiteguye, muramutswe munasinziriye muzasinzire mu mwami Yesu. Ku munsi w'umuzuko Yesu azatuzura. Umurongo wa 2 turasubiramo ngo cyatumye intumwa zinyura mu nyanja zigenda ku mazi kubera by'inkorogoto kiti, kugira ngo rino shyanga ryari riri hanze uburyo ryaje mu gihugu, ni ukuvuga ngo bagiye barandura ibihara by'inkorogoto, ibifunzo byo mu migezi bagendaga bacamo, bakabibohaho ibintu byo kwambukiraho mu mazi mu nyanja. Ni ukuvuga ngo ibyo ni ibikoresho bagendaga muri make barabibohaga, ubundi bakagenda babigendaho muri make kugira ngo bibambutse ayo mazi bacagaho. Ese wakwibaza ngo bino bintu bihurira he n'u Rwanda? Katubyumve neza. Ku murongo wa 3, ku murongo wa 2 uburyo usozamo ngo nimugende mwantumwe mwe zimpaye amaguru, musange ishyanga ry'abantu barebare b'umubiri urembekereye. Mbese aba bantu bari barebare, abari bakuru mwebwe ibi murabizi kundusha. Umubiri urembekereye ni umubiri utabyibushye, ni umubiri muri make iyo umuntu atabyibushye ubasha kuba wabara amagufwa ariko ku mpagarike yiwe, ariko umuntu ubyibushye ntabwo amagufwa ye wayabona. Rero iyo bavuze ngo ishyanga ry'abantu barebare bafite umubiri urembekereye, ni abantu batabyibushye nyine, ku buryo wabasha kubareba ukabasha kubona amagufwa yabo. Abo ngabo ni ariyo miterere yabo, cyangwa se abantu barebare ni ubwo buryo baba bateyemo, umuntu abasha kubareba akabona amagufwa yabo. Ku murongo uburyo wa 2 uburyo usobanutse neza ngo ryahoze ritera ubwoba na bugingo n'ubu, ishyanga risenyera rigasibanga igihugu cyaryo. Muri make igihugu cy'u Rwanda kiritera, ntago giterwa. Igihugu gisenya kigasibanga igihugu cyaryo kigabanywa n'imigezi. Mbese igihugu cy'u Rwanda kigabanywa n'imigezi. Nekeza ko ababashije gukora ubushakashatsi, igihugu cy'u Rwanda kigabanywa n'imigezi. Haranekeza ko mu majyepfo hari Akanyaru, iburasirazuba hari Akagera ndetse hakaba na Rusumo, burengerazuba hari Kivu, mu majyaruguru naho amazi ahazengurutse yo ntago nibuka izina, ariko nuko igihugu cy'u Rwanda kizengurutswe n'amazi kigabanywa n'imigezi. Ni ukwanga imigezi niyo ikigabanya ubwacyo ndetse n'ibindi bihugu bigikikije. Yego, umurongo wa 3 ni umurongo ukomeye cyane. Yemwe baturage bo ku isi mwese, yemwe abatura ku isi, ibendera nirishingwa ku misozi miremire mujye mureba. U Rwanda n'urw'imisozi 1000 mujya mwumva bivugwa. U Rwanda n'urw'imisozi 1000, muri make ibendera nirishingwa ku misozi miremire. Niyo mpamvu Imana yanyoheje kugira ngo tugane kwa aya magambo mu buryo bwihutirwa cyane. Niyo mpamvu Imana ishaka yuko no mubura abanyarwanda bose babumenya. Niyo mpamvu Imana ishaka ko abantu bose babasha kuburirwa bakumva ibintu bigiye kuba, kugira ngo bayihungireho umujinya ugiye guterwa, gusohora, bayihungireho umujinya ugiye gusohora ku gihugu cy'u Rwanda, ariko n'isi yose muri rusange nabo hari ibihano bigiye kugenda bihabwa buri bihugu byose byo ku isi. Ariko buno buhanuzi bwo burareba igihugu cyacu cy'u Rwanda, ni ibyabayeho kandi bijye kuzongera kwisubiramo. Niyo mpamvu ufite bavandimwe bisa nk'aho ibi ngibi mwabyumva mukumva ko wenda ari nk'imigani, cyane cyane abadasanzwe bakunda ijambo ry'Imana, cyane cyane abasanzwe badakunda kwita kuri kino gice cya Yesaya 18. Mushaka kubyumva mukumva ni imigani, mushaka kubyumva mukumva ntabwo bisobanutse, ariko birarenguriza ku kaga kagiye kubaho cyane mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ku muyaga ugiye guhuha ku gihugu cyacu cy'u Rwanda, kandi umuyaga bisobanuye intambara. Umurongo wa 3, yemwe abaturage bo ku isi mwese, yemwe abatura ku isi, ibendera nishingwa ku misozi miremire mujye mureba, kandi ikondera nirivuga mujye mwumva.
n'ubu ikondera riravuze, n'ubu ibendera rirashinzwe. Ibendera ni ukuri, ibendera ni ukuri abantu bagomba guhabwa kugira ngo baburirwe, ariko ibendera iri mu buryo butandukanye. Ni ukuvuga ngo ibendera ry'Imana ni amategeko y'Imana ariko cyane abimburirwa n'isabato, naho ibendera rya Satani ni itegeko ry'icyumweru, kuzasenga ku cyumweru, hamwe n'andi mategeko yose agiye aryunganira, yose nk'ay'ubutinganyi n'andi atandukanye. Urumva rero ari Imana ifite ibendera ryayo, amategeko yayo ko ahagarariwe n'isabato, ndetse n'ubupapa nabwo kuko aribwo buyoboye isi, aribwo butegetse isi muri iyi minsi, bufite ibendera ryabwo, ari nugo zasenga ku cyumweru, hamwe n'andi mategeko yose y'ubutinganyi agenda arikikije iryo tegeko. Urumva rero buri kuri kose ukuri gufite ibendera ryako, n'ikinyoma gifite ibendera ryako. Niyo mpamvu rero amabendera ari kugenda ashingwa, ukuri kw'ijambo ry'Imana kuri gutangwa kugira ngo abantu bahitemo ukuri kuko ari ukuri, bangu ikinyoma kuko ari ikinyoma. Nshuti bavandimwe, niyo mpamvu rero Imana yanyoheje aha ngaha kugira ngo dutambutse kino cyigisho, mwebwe babasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda n'abandi babasha gusemurirwa, kugira ngo mwimenyere icyo Imana ibashakaho. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Murongo wa 4, kuko Uwiteka yambwiye ati, nzigumira mu buturo bwanjye, nitegereze mere nk'izuba ritera ibishashi, nk'igicu cy'ikime cyo mu gihe cy'ubushyuhe bwo mu isarura. Kuko nta kimana itakoze. Imana iri gutanga umuburo wayo, kandi Imana yagiye itanga umuburo hirya no hino kugira ngo abantu baburirwe, kugira ngo abantu bahitemo ukuri, kugira ngo abantu muri make bashaka Imana bigishoboka ko yabonwa. Niyo mpamvu igihe ukuri kugenda gushyirwa ahagaragara, igihe rino shyano rizaba ryatugwiririye, igihe ino ntambara izaba yatangiye kubaho, intambara y'amasasu yatangiye kubaho, abantu batangiye kwicana, intambara muri make yaje ku gihugu cyacu cy'u Rwanda, igihe izaba itangiye umurimo wayo, igihe muri make buno buhanuzi buzaba buri gusohora, Imana izaba imeze nk'aho yadukingurutse, kugira ngo nyine abana b'Imana, harimo abazasinzirizwa n'uwo muyaga ugiye gutambuka, kugira ngo abana b'Imana bamwe nibapfa bazabe banapfire mu Mwami Yesu, ariko nanone n'ababi bazabigenderamo. Niyo mpamvu Imana yanyoheje kugira ngo dutambutse kino cyigisho, kugira ngo habeho kwitegura, kugira ngo abantu bose baburirwe, kugira ngo abantu bashake Imana byihuse. Ni ugushaka Imana byihuse, abantu bakihana ibyaha byabo, abantu bakatura ibyaha byabo, abantu bagasabana imbabazi hagati muri bo, abantu bakiyunga, abantu bakaturirana ibyaha, abantu bakababarirana ibyaha, kugira ngo ubwo buno buhanuzi bugiye gusohora vuba bidatinze, abantu bazabe biteguye, n'abapfa bazapfa bapfire mu Mwami Yesu. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Nshuti muvandimwe, wowe wumva rero ururimi rw'Ikinyarwanda, ita kuri uyu muburo, ushaka Imana, ugira ibihe byo gusenga, ugira ibihe byo kwerana n'Imana, ugira ibihe byo gusanga bagenza kugira ngo baganize ku ijambo ry'Imana, ugira ibihe byo kwiteguza umuryango wawe, ugira ibihe byo kwiteguza abaturanyi bawe, ugira ibihe byo kubwiriza ijambo ry'Imana ahantu hose hagukikije, ugira ibihe muri make byo gukora umurimo w'Imana, ugira ibihe byo kwitangira bagenzi bawe, muri make usabe kugira ngo wizuze n'Imana na bagenzi bawe, kugira ngo muri make ukureho inkomyi. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndagusaba kugira ngo Imana igushoboze, ndagusaba kugira ngo Imana yite ku gusenga kwawe, yite ku isengesho ryawe, yite ku gahindo uyigaragariza, yite ku gukizwa kwawe, uburyo uri kuyaturira ibyaha byawe, kwiteho, iguha imbabazi, iguha amahoro, kugira ngo muri kino gihe isi ibuze amahoro, wowe ndagusaba kugira ngo uyashake ku Mana, kandi uhitemo Imana, kandi mu by'ukuri usenge cyane, kuko igihe cy'imbabazi kigiye kurangira. Niyo mpamvu ngusa kugira ngo nkwingingira kugira ngo wiyunge n'Imana, wiyunge na bagenzi bawe, iyunge n'umugore wawe, iyunge n'abana bawe, abasore biyunge n'ababyeyi babo, biyunge n'abashiki babo, abakobwa biyunge n'ababyeyi babo, biyunge n'abasaza babo, imiryango yiyunge, abaturanyi biyunge, basabane imbabazi, kandi ntibigarukire aho ngaho. Mwebwe mukunda ijambo ry'Imana kandi muryiga mukaryumva neza, mukarisobanukirwa, mukora umurimo w'Imana, mwiteguriza abantu akaga kagiye kubaho, mwiteguriza abantu kugira ngo bihane, kugira ngo ubwo isarura rigiye kuza, ubwo hagiye kubaho umuyaga, ubwo abantu bagiye gupfa cyane, izi mfu zizatangira, abantu babashije kwegura Imana kandi barihanye. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Reka dukomeze ku murongo wa 4, tusubiremo neza ngo, kuko Uwiteka yambwiye ati, nzigumira mu buturo bwanjye, nitegereze mere nk'izuba ritera ibishashi, nk'igicu cy'ikime
cyo mu gihe cy'ubushyuhe bwo mu gihe cy'isarura. Umurongo wa 5, nuko isarura ritaragera, ururabo ruhunguye, inzabibu ari intenge, amashami magufa azatemesha impabuzo, n'amashami agabye azatema ayakureho. Isarura ritaragera. Abari bakuru mwe murabizi ibyabayeho 94 byabayeho isarura ritaragera, ibyabaye murabizi. Niyo mpamvu kandi ibyo byabaye mu 1994 nibyo n'ubundi bigiye kutugarukira mu gihe cyacu. Ntago tuzenda ngo biramukuwe umunsi cyangwa se kuko kwezi cyangwa se uwe mwaka, gusa nuko tuzi ko bidusatiriye. Niyo mpamvu mbasa kugira ngo mwiyegurire Imana byuzuye, mwihane ibyaha byanyu, kugira ngo ubwo rino shyano giye kutugirira rizasange twihanye, izina ry'Imana kiragwa icyubahiro. Rero nuko ngo nuko isarura ritaragera, ururabo ruhunguye, inzabibu ari intenge, amashami magufa azatemesha impabuzo, n'amashami agabye azatema ayakureho. Hari uyu murongo ntago mwimbitsemo ngo ngusobanure cyane, ariko ndasaba kugira ngo musenge, mujye ku mavi mubane n'Imana, kugira ngo mwinginge Imana kugira ngo ibahe ubusobanuro buruseho cyane kuri iri jambo, kuko rirakomeye. Ubwo kubwo gupfukama, kubwo gusaba Imana kugira ngo iguhe mwuka wayo wera, kugira ngo iguhe ubwenge, kugira ngo urusheho kubyumva neza. Nzi neza yuko Imana izajya iguha umwuka wera kugusobanurira no kukwigisha, kuko umumaro wa mwuka wera, mwuka wera adufite umumaro wo kutwigisha, kutwumvisha, ndetse no kutwibutsa, ndetse no kutuyobora mu kuri kose, kugira ngo tumenye iby'Imana mu buryo bwuzuye. Izina ry'Imana kiragwa icyubahiro. Umurongo wa 6 rero ngo bazasigara ari ibirundo, basigiwe inkongoro zo ku misozi miremire n'inyamaswa zo mu isi. Inkongoro zizabarya muki, n'inyamaswa zo mu isi zose zizabarya mu itumba. Nekeza ko ibyo abari bakuru ibyo murabizi, ntago aribyo niwe mbasobanurira. Murabisobanukiye cyane, muzi ko bino bihe mwabiciyemo, mukabasha guhura n'ingorane nyine mwahuye nazo. Inkongoro muri make bisane ko ni intambara agombaga ko abantu bagapfa, abantu bakaribwa mu itumba ndetse no muki. Uyu murongo urisobanuye ubwawo, urarenguriza ku byabayeho mu 1994 kandi ndetse n'ibindi bikaba bigiye kuza gutyo. Umurongo wa 7, ngicyo gihe bazazanira Uwiteka nyir'ingabo abantu barebare b'umubiri urembekereye ho indabukirano, aribo bantu bahoze batera ubwoba na bugingo n'ubu. Ntekeza ko abari bakuru, ngicyo gihe bazazanira Uwiteka nyir'ingabo abantu barebare b'umubiri urembekereye ho indabukirano. Indabukirano ni abari bakuru, mu iryo jambo muraryumva, wenda keretse abana nibo batarisobanukiwe. Ituro ry'indabukirano ni igihe umwami yimye, noneho abantu bagahuza inama, bagashaka ibintu byo gutura umwami. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu bahaye umwami, bamuhaye ku nshuro ya mbere, byitwa ituro ry'indabukirano. Baba bagira ngo bagire izina nyine rimenyekane ku mwami, ni ukwimenyesha ku mwami, ni ukugira ngo bagire izina rimenyekana ku mwami. Rero iryo turo ahawe bwa mbere ryitwa ituro ry'indabukirano. Bisobanuye iki rero? Igihugu cyacu cy'u Rwanda cyatuwe, ni ukuvuga ngo cyatuweho Imana, ni ukuvuga ngo nicyo kigomba gutangwaho ituro ry'indabukirano ku Mana. Ariko nanone no mu buryo bw'ibifatika, igihugu cy'u Rwanda, abari bakuru murabizi, abari bakuru, igihugu cy'u Rwanda mwabonye ko mu gihe cy'umwami Mutara Rudahigwa, igihe abamisiyoneri b'abagatolika bari bamugezeho, bari kumusaba nyine uburyo bwo kugira ngo abemerere nyine bagira aho bakorera. Igihugu cy'u Rwanda yahise agitura umwami, yahise avuga ngo agituye Kristo umwami. Abari bakuru nyine ntekeza ko mubizi, hariya iwacu mu majyepfo i Nyanza hari ikigo cyitwa Kristo Roi, hakaba na kiliziya yitwa Kristo umwami. Ibyerekeranye no mu majyepfo nyine ku cyicaro aho abami babaga, ayo makuru murayazi, ayo mateka murayazi yuko igihugu cy'u Rwanda cyatoye Kristo umwami. Ni mpamvu rero ni umurongo wa 7 ugaragaza yuko igihugu cyacu cy'u Rwanda cyatowe umwami, ariko nyirizina cyatowe n'Imana. Bitewe nuko hano bagaragaje ku murongo wa 7, icyo gihe bazazanira Uwiteka nyir'ingabo abantu barebare b'umubiri urembekereho indabukirano, aribo bantu bahoze batera ubwoba na bugingo n'ubu. Ishyanga risinye rigasibanga igihugu cyaryo kigabanywa n'imigezi, babazana ahantu h'izina ry'Uwiteka nyir'ingabo, ari wo musozi wa Siyoni. Shuti mwene data rero, aya magambo arakomeye cyane, ni amagambo akomeye abantu bose bakwiriye kwitaho. Ni amagambo agaragaza
ubuhanuzi bwasohoye ku Rwanda kandi bugomba kongera kwisubiramo, kuko igitabo cy'umubwiriza igice cyawo cya mbere ku murongo wa 9 hari amagambo avuga ngo ibyahozeho nibyo bizongera kubaho. Niyo mpamvu rero ubuhanuzi bwasohoye kera bugomba kongera kudusohoreraho, kandi niyo mpamvu Imana yemeye ko tuza gutambutsa umuburo kugira ngo abatwumva mwese mwumve ururimi rw'Ikinyarwanda, abari mu gihugu ndetse no hanze yacyo, kugira ngo mwumve ubuhanuzi bugomba gusura mu Rwanda. Sibyo ko ubuhanuzi bwinshi bwagiye bwigaragariza mu Rwanda cyane kuruta mu bindi bihugu byose byo ku isi. Niyo mpamvu abantu bose bakwiriye kwitegura, kuko buno buhanuzi bugiye kudusura mu minsi ya vuba cyane, ubuhanuzi bw'uko tugomba guhura n'akarengane ndetse n'intambara y'amasasu. Twagira ngo abantu bose rero bumva aya magambo barusheho kwitegura, basenga, bihana ibyaha byabo, hagati y'umuryango yaturana ibyaha byabo, abaturanyi mubabwira ijambo ry'Imana kugira ngo bihane, umudugudu mutuyemo, akagari mutuyemo, umurenge mutuyemo. Niyo mpamvu nshuti bavandimwe twagira ngo mwite kuri uyu muburo, inzira zikigendwa, izina ry'Imana turagwa icyubahiro. Gasoreze ku magambo ari muri kano gatabo kitwa ifaranga rya elegitoronike. Amagambo ari kuri page 31 ni amagambo akomeye dukwiye kwitaho. Amagambo aboneka mu gatabo kitwa ifaranga rya elegitoronike kuri page ya 31 ku ngingo ivuga ngo ibivuga ku ngingo ya 10 itangazo ryo gusenga ku cyumweru. N'ubundi bavuzemo amagambo areba abanyarwanda n'abamva ururimi rw'Ikinyarwanda, yuko twe dukwiye kwitegura mu buryo bwihuse cyane, bitewe nuko turi kwiteguzwa, umuburo uri kugenda utambuka, igihugu cy'u Rwanda cyabwirijwemo ubutumwa cyane kuruta ibindi bihugu byose byo ku isi. Igihugu cy'u Rwanda ntacyo kizireguza, niyo mpamvu bigomba kuba byose twarategujwe. Niyo mpamvu turi gusabwa kugira ngo twite kuri uyu muburo, n'uyu nguyu duhawe aka kanya turi gutambutsa. Imana yemeye ko dutambutsa, murasabwa kugira ngo muwiteho, kandi kuwitaho nta kindi ni ukwihana ibyaha tubyatura mu muryango, abaturanyi, umudugudu, muri make aho umuntu wese agiye afite inkomyi cyane, umuntu ugifite Mwuka Wera umurarikira kwihana no gushaka Imana. Nagira ngo mwite kuri uyu muburo mu buryo bwihutirwa. Reka dusome twumve. Yego, mu cya 996, mu cya 961 Papa yasohoye urwandiko yise Mata Magistrat, avuga ko akwiriye gushyirwaho amategeko ategeka abantu bose gusenga ku cyumweru. Mu cya 999 Papa yasohoye urwandiko yise Sentissimus Annus, avuga ko akwiriye gushyirwaho itegeko ritegeka abantu bose gusenga ku munsi w'icyumweru. Kuva icyo gihe kugeza ubu hamaze kugerwaho byinshi muri uwo mwiteguro. Kuva icyo gihe ntiyongeye gusohora inzandiko zindi, ahubwo bakora imyiteguro yabo yose mu ibanga, bayishyikiriza ishyirahamwe rikomeye cyane rigenzura kandi riyobora iyi si ryitwa Illuminati, cyangwa se abatwaramucyo ba Satani, riyobora kugira ngo ihatire abantu bose kubyubahiriza binyuze mu mareta yose y'isi. Ni ukuvuga ngo gusenga ku cyumweru bizanyuzwa mu mareta yose y'isi, ariko rizaba riri kugera risunikwa n'ishyirahamwe ryitwa Illuminati n'abafrimasonry n'abaroze kuruwa na Skull and Bone. Ni ukuvuga ngo imiryango yashyiriweho kugira ngo ibungabunga inyungu za Kiliziya Gatolika, niyo igomba gucengeza ibyerekeranye n'amategeko y'icyumweru kugira ngo isi yose, ibihugu byo ku isi yose byubahirize kuzasenga iri tegeko ryo ku cyumweru. Ariko twibuka yuko turi kuganira amagambo avuga ngo ubuhanuzi ku Rwanda, cyangwa se ubuhanuzi n'u Rwanda. Yego, ngo kugira ngo ihatire abantu bose kubyubahiriza binyuze mu mareta yose y'isi. Imyanzuro yamaze gufatirwa abaziha kutabyubahiriza. Ibyo urabisanga mu itangazo Papa yatangarije i Nairobi muri Kenya mu cya 985, ubwo yahishuraga ibyo barimo guhirimbanira kugeraho. Kubahiriza ibivugwa muri iryo tangazo byatangiye gushyirwa mu bikorwa guhera mu cya 990. Yego, hari ibimaze kugaragara, hari n'ibindi bigiye kugaragazwa ndetse n'ibirimo gukorwa. Murabe maso. Icyo mbabwiye nuko ibyago by'imperuka byatangiye kutugeraho, kandi iki gihugu cyacu cy'u Rwanda kizanyurwamo ibyago byinshi bishishana bizababaza cyane ubwoko bw'Imana. Mwabonye ibyabaye mu cya 994, isi yose irebera, n'ibindi nabyo bizaza bityo. Wowe utwumva, wowe uri guhabwa uno muburo, wowe uzakurikirana kino cyigisho, wowe uzagiha agaciro, wowe uzagisangiza abandi bavandimwe, twumvise yuko ngo murabe maso, ngo icyo mbabwiye nuko ibyago by'imperuka byatangiye kutugeraho, kandi iki gihugu cyacu kizanyurwamo ibyago byinshi bishishana bizababaza cyane ubwoko bw'Imana. Mwabonye ibyabaye mu cya 994, ibyabaye murabizi, isi yose irebera, n'ibindi nabyo bizaza bityo. Igihugu cyacu cy'u Rwanda
kizaba kimwe mu bihugu bizasorezwamo ibimenyetso by'imperuka ku buryo bugaragara buri wese wize ubuhanuzi. Tekereza yuko ubuhanuzi bwagiye butwisorera, bwagiye butwigaragariza, ibyagiye bisora murabizi n'ibisigaye murabizi. Niyo mpamvu mfite bavandimwe uyu muburo muhawe kugira ngo namwe mwihera amaso kandi mushishoze kandi bibatera gushaka Imana bigishoboka ko yabonwa, izina ry'Imana kiragwa icyubahiro. N'ibindi nabyo bizaza bityo, igihugu cyacu kizaba kimwe mu bihugu bizasorezwamo ibimenyetso by'imperuka ku buryo bugaragara buri wese wize ubuhanuzi, kandi kizakubitwa cyane n'ibyago 7 by'imperuka. Abazarokoka bazaba ari mbarwa. Nk'uko mubona ubutumwa bwiza buvugwa cyane mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, nuko bwiteguriza kaga kazaba kububaha Imana bose kagiye kuza vuba. Mubizirikane, akayunguruza tuzanyuzwamo kangana n'izuru ry'urushinge. Abanzi b'umuntu bazaba bo mu rugo rwe, mukora mugifite uburyo ntazaba igihe ukundi, igihe kirihuta cyane, nta gihe dufite cyo gupfusha ubusa. Nshuti bavandimwe rero, uyu muburo muhawe ndetse kino cyigisho muzakurikirana mukazabasha, ndetse tukatwabakangura uko mwazagisangiza abandi bavandimwe hirya hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo, kugira ngo bamenye muri make ubuhanuzi bugomba gusora ku Rwanda. Twihutire kubwumva, kandi ni umuburo hari mushobora kuzumva mukawusangiza ndetse n'inshuti zanyu, imiryango yanyu, abaturanyi banyu, umudugudu utuyemo se, umurenge, akagari, igihugu cyose, muri make aho basha kuzabusheringa hose, kugira ngo nabo bumve uyu muburo ugenewe igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'umuntu wese wumva Ikinyarwanda, ndetse n'abanyarwanda bari mu Rwanda ndetse n'abari hanze yabo. Turabakunda cyane, twifuza yuko uyu muburo mwawuha agaciro kandi mukabasha gushaka Imana bigishoboka ko yabonwa, mukihana ibyaha byanyu mukabyatura, kuko iyo niyo ntambwe ya mbere umuntu agomba gutera kugira ngo adahunga kubera ubwoba, ahubwo habanze kubaho imyiteguro ikwiriye kwihana ibyaha no kubyatura, kubisabira imbabazi ndetse no kubicika ndetse no kubireka. Iyo ibabere fondasiyo kugira ngo ubwo kino cyigisho mujye kuzagikurikirana kizageraho kibakoraho kibageza. Nibyo twabasabira natwe twisabira mu izina rya Yesu. Reka twubashye Imana twongeye dusenge. Nanone Data mwiza, turagushimye kandi turaguhimbaje, tugushimiye ko udukunda, tugushimiye ko waduhaye umwana wa Yesu kugira ngo aducungure, izina ry'Imana kiragwa icyubahiro. Data mwiza udukunda uri mu ijuru rero, twemeye kukubera ibikoresho komeza kudukoresha umurimo wawe, kandi Mwami Imana iyo dutangiye Mwami Imana tuganiriza abavandimwe nta byo kuvuga tuba dufite, ariko Data mwiza tubumva ibyanditswe byera udushyiramo amagambo yo kuvuga. Tugushimiye ko Data mwiza wafunguye intekerezo zacu kugira ngo zakire ijambo ryawe, kugira ngo Data mwiza rigezwe ku bana bawe hirya no hino ku isi. Data mwiza ukomeze kudukorera ibikomeye, wugurure imitima y'abazumva kino cyigisho, kandi Data mwiza aho umugisha bazacyumva ndetse bakagibasha kugisangiza abavandimwe bagenzi babo, kugira ngo Data mwiza kibagirire umumaro, kibiteguze na Mwami Imana, kugira ngo twese dufatanyirize mwe Mwami Imana gukora umurimo wawe hirya no hino ku isi, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Data mwiza uduhe umugisha wawe, wowe umugisha uzabasha gukurikirana ijambo ryawe, wowe umugisha umuntu wese Mwami Imana ukigushaka, kandi Data mwiza ukomeza kutwihishurira biruseho Mwami, utwambika imbaraga Data mwiza, kugira ngo Data mwiza ubwo hagiye kubaho ibiteye ubwoba byinshi bizabasha Mwami Imana kudusanga duhagaze mu byimbo, bizabasha Mwami Imana kudusanga twujujwe umwuka wawe wera, dufite imbaraga, kugira ngo Data mwiza tuzabashe kubitambukamo nta gikuba gicitse, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uduhe umugisha wawe, uduhe umwuka wera kubana natwe, kugira ngo akomeze kutuyobora mu izina rya Yesu, amen. Abana b'Imana bazashungurwa.